Patire Brown Baba. Brown Baba, yinjire naba tekinisiye koko twa naba tekinisiye roto. Abgaraza nka ba Yehova ka. Oya ni tekinisiye. Niki niki. Twa tekinisiye abafite dukoresho twe runaka. So Brown turakwakiriye muri Tekova uze ukoreho triki ryake mu minota mike yadufite uyu munsi tunaganiraho byinshi kuri kariyeri yawe uburyo ubikoramo ndetse n'uburyo twakubona injira ikibuga. Injira ikibuga turakwakiriye kabisa. Brown tukino kadari uyu bamwita Brown the Baba aba ya dripinze baba aba ya briti ya drip sawa man ura britinga ko bara yavuze so umeze neza Brown umeze neza cyane ukuri ku imana akazi biraje akaze kogoshwa n'umuntu kandi ufite cyangwa manze mure cyangwa ura drip manze mure kabisa uyu mugabo ewan ako Brown harya Obasembe mubaze trick mubaze cheze wari kuvuga pujis ako se mu yorambori natumezute umezute ahandi mu buzima tumeze neza turashimira imana ibintu biragenda uracyarikorera mu mugi yego ndacyakorera mu mugi wow ahandi tuzuza abantu bose bari bagukumbuye nabandi bakubonye bwa mbere ndabasuje cyane ku bantu bambonye bwa mbere cyangwa se ku bantu barasanzwe banzi ndabasuje nitwa Brown kubatanzi Brown Baba kuri Instagram 150 iyo urebyeho nyine ubona ibikorwa byanjye byose nshiraho nka video nk'ebyiri ku munsi urareba abariho na location ya Nkorera imicongura y'ibaryama ba fresher ibintu byose cyane rwose atse ngogosha umutipe karebose hakirikare aho ruru twewe kimaze umutipe uramwogosha kugeza ejo kandi hari so Nacho, awe chuki ufite igitwe cyiza cyane. Ariko twibagiye kuza. Nukuri. Yigose. Romantisi. Wiki bumwe ni Kigali. So, Brown, mukoreho Jacke ugenda ufungura kwanza ugiye kumukorera iki n'umunagacongo. Eh hano tu Brown umutwe wo kuntu meze. Utwe afite umutwe mwiza cyane ngiye kumushyiraho aga high tape fed niba nzi ibyo aribyo n'abandi bantu badukurikiye abantu benshi ako kantu ntabwo bakazi kadusobanura high tape fed ni ibiki ariko rero uriya muyobozi uyu munsi watuyoboye aranadukubita high tape fed ni kwa fe kera bazitaga bogi yendaga kumera nka bogi ariko ingi y'iminsi ntago aba ari bogi ibifitemo hano icyo twita muri iminsi bitanga turwa kusha ibimanuye abari skin abari ntuze eshatu skin abari zero ibice bitanu na rimwe bravo wafunguye ukamwogosha kirikare biratwara nk'igihe kingana gute ugereranyije twari minota nk'irindwi ngo mbuke turaye chronometer ubu ni na 15 mu 10 tuguhaye 15 15 yego turiki wagiye muri gym n'ugira ikibazo cyo gukuramo dore mu yandi shamba ya gikese kakubera ntugakuremo Tricky. I'm telling you, this is me, Muyaji. So, bimeze neza bamwita Brown Baba. Ndaye. Kirakubereye sheri. Karasikambereye. Njyataye. Tricky. Bye bye. Yes. Bye bye. 800. You know Chinese, okay? Yeah. So we're going to Chinwa. Bye bye. Bye bye. Is it going to get to the supermarket to cook up the Chinwa? I'm going to know. Are you going to Oh, yeah. Bimbwire mbambwira nabo I swear papa naje no chukaje zana katifate chara cheese pe Bizime ngo niwa muntu uvugisha kuri kose Bibaza zino gukatuza Ndo nabwo yabimenya nabiyoberwa nako kuko yakatuza gasya cheese yakatuzaga mu gishinwa hari inyama yakundaga kurya mwiba mu bushinwa twa stages stages yakatuza yakatuzaga byatari ushinwa So Brown Baba ariko gosha DJ Trick agiye kumukubita agakwape kitwa nimba nakibo. Ni
High tech fed. Fuji, no. Sarazos. Ariko, ukomeza uramukorera. Hari ubutu. Ah, kuri keza. Nka gaki? Uri keza. Nka gaki? Nanga kunda Afrika. Eh, nanjye nayabibonye. Nawe ukunda cyane. Nawe uramukunda. Icyiza. Ukunda nk'inkimwe. Icyiza, icyiza za Kigali so akwazi ba Premier. Oya. Wabwiye mu yaka gwa YouTube channel ye KM family. Hey guys, mugiye rero Brown Baba ari gutunganya Tricky. Ndagira ngo mbasabe mugende mukore subscribe. Oya, tube ducuruza muri uyu mwanya YouTube channel yanje. Uyu namaze hamaze kujyaho video eshatu nziza. Uyu munsi ndaza no kuuploadinga indi video nayo nziza. Hanyuma ku bantu mwakoze subscribe, thank you so much, God bless you. Hanyuma rubyiruko twirinde sida. Twirinde sida. Sida ni mbi kandi sida ntaho yagiye. Ni indwara idakira. Abantu bari kwirara muri iyi minsi. Bravo. Ugira gira inama abajene bari kwirara muri iyi minsi ngo sida. Urwaye sida. Yego ra. Ntabwo wakogosha urwaye sida. Ntabwo wahagarara amasaha. Nk'ubu nkanjye ngera ku kazi saa mbiri za mu gitondo. Bitewe n'uko akazi kagenze mu byiza nka saa yine muri weekend nkataha saa munani. Ushobora kubikora ariko ntabwo wabikora neza nk'uko waba uri muzima. Ubikora neza cyane cyane ariko utari muzima ni ukuvuga ngo urubyiruko rwirinde rwibuke ka kantu. Nimba kwifata bikunaniye koresha agakingirizo. Koresha agakingirizo. Ndasinda agakingirizo gatwaye iki? Oya, agakingirizo ntacyo gatwaye. Brown nigeze kunyura ku z'ijoro. Turi kubivuge. Turi bubyuke. Turi bugiye muri arena. Uribuka? Turi bukora. Ene Brown arokoze. Eh, direct. Brown no mutipe aho kubita gahunda ya saa moya. Iyo ukerereho umunota umwe. Ni uko afite gahunda afite ubuzima buzira sida. Arakora kabisa. Eh, afite ubuzima buzira sida. So, abajene mureke kwita. Ako Brown nawe nigeze kogoshe. Sha, naramwogoshe niba uyakana ndaza na video. Aha muri studio gusa live on. Turagira ngo tumenye aho wamwogoshe. Ikibazo, wanyogoshe. Ntabwo wanyogoshe, warambaranguye. Warambaranguye. Ewa, ako muya. Nka buriya. Usibe favore kwicitse. Ugiye nko mu Bwongereza, sibyo? Muyango ugiye nko mu Bwongereza ugasanga akazi gasigaye gusa utuzi twose twashize hasigaye akazi ko kogosha gusa. Wakwiyamini ukavuga ati ni kimenyimenyi muri Afurika. Hari umugabo nogoshe nkabakubita n'urugero nkababwira ngo ese ngo MC ngo ntabwo mumuzi ipari uri kubabwira abantu b'ipari nyamara nta cyangwa afite MC mwese simumuzi. Noneho mfite umutipe ku kazi yagiye i Bugande atazi ikiganda agiye kogoshayo. Urabona kuniga mu kiganda nimba babyita nsebanyo. Yambika umugande igitambaro kaka atari azi kogosha arakizirika cyane aramuniga. Umugande aramubwira ati se ati se mu nsebanyo akagira ngo ni kwa pe nshyashya. Ati ye nsebanyo. Reka nzemwereke umutipe baramukubise imana n'ubwo baracyikana kubera kutamenya ururimi. Namuyaga urashobora kubabwira ngo ngiye ngo niyogoshe MC Buryohe bagaterura bakanaga hanze bakagira ngo Buryohe ni nka kwa fe twa Buryohe. Buryohe tivi bravo. Ukorera hehe rata umuntu agushatse uretse kugufollowinga wenda no kuba uri bubasigire nimero. Umuntu ashobora kuvuga ati umutipe njyewe nshaka kumusanga akorera cyangwa namukontakta akaza akankorera home. Nkorera hano mu mujyi muri Yutu. Ushaka wamamagara ni nimero ya MTN. Ukora home service? Home service ndayikora yego. Ku muntu udashaka kuza ku kazi ashaka ibi bya VIP nza kumukorera mu rugo. Iyo uje ku kazi aba ari 10,000. Iyo uje ku kazi? Yego. Hanyuma umuntu umwe 10,000? Yego. Mu rugo? Iyo ari mu rugo 25,000. N'umwana? Abana ni 20,000 mu rugo. Umuzungu? Umuzungu ni 35,000. Kubera iki? Wera umusatsi amera? Kuko imisatsi y'abazungu yica imashini. Uva imashini uhita ugura indi. Iyo urebye nabi. Umusatsi w'umucyava mbi ni imashini.
Zimbabwe, Sarozos, Zosos of Urgan, Zazino Tarif, Umganga, Umukuru, Uganwa, Numuzum, Ewa, there is a Muchar. Ariko hari igihe ku kazi haza umuzungu utazi ko amazi naho igihe ukambwira ati urama 25 kuko ugushaje ku kazi ngo kubera ko ndi umuzungu oya that's to tuza uga bamirakira urakira oya agomba gukora akitozosha none se nayumvishije umuzungu nabi reka tujye muri revolution y'ubwogoshiro hambere Hambere kera nje nkanje ubwanje okay sinzi ko ayo mateka n'abanyasangiye n'undi muntu muri takeover byabigoye ariko nubwo yabahari ndabizi ko ari byijijishe kera batwogosheshaga imashini zitwa rembuza nyonga nyonga ne imashini ugira gutya uri gukora vamba none bya kwanza habanje urwembe muya wigeze ugosheshwa urwembe wigeze ugosheshwa abana bo mu mugi Nyonga. Eh wavute ku mashini. So harabandi rero twogoshwe na Nyonga. Ubwogoshi bw'icyo gihe. Nubwogoshi gubu ngubu. Bitandukaniye. Ubwogoshi bw'iyi minsi kera urabona bogoshaga ibintu bidafite izina ugasanga umuntu kera bari bafite n'amanuza n'amasunzu n'amaki wapi kiriya gisunzu ni nko muco nyarwanda ni kwafe dufite nyine umuco wacu amasunzu ko no abami bareyogushaga cyane ni nkuru dread niyo nzatashyira nako gahanga se bizahura buri kubera mfite utunuza noneho aho bitandukanye no muri iyi minsi rero muri iyi minsi urabona tusigaye twogosha abantu umuntu akuzanira ifoto ngo ndashaka kunyogosha gutya kandi muri iyi minsi dusigaye dufata n'igihe tukiga ntabwo wakogosha umuntu kwafe idafite izina nk'iyo kwafe nta muntu ushobora kubona umuntu ameze gutya ntamenye ngo wogosha gute njya kuyihindura nyine kuri urumva mbere ahangaha barahogoshaga kugira ngo nyihindure nagiye mbere ku ifoto y'uko mbishaka ugomba na foto y'ahantu hose aha ukagaragara hano hose nyine tu ikaba ariko afite izina kandi ari nako afite yuzuye ibifite zero ibifite gatanu na rimwe ariko urumva ni ibibare ufite kwasite agutwara indege tiki ewa zagofero ubwo azigize big size yambarira ku gabuto ka nyuma ariko umusore afite n'umuto mwiza byatanye no se rata bro ubukogosha sibyo hari abajene babisuzugura byatanye ngo umuntu wogosha ntabwo yagura imodoka ngo umuntu wogosha ntabwo yarongora ngo akore ubukwe ngo umuntu wogosha ngo mbabarira ube spire neza abo bantu babivuga rero buriya abantu bakijwe nabo bavuga neza buri wese iyo ahagaze ku musozi ahagazeho ku musozi we akawuhagararaho neza muhera umugisha umuntu udoda inkweto akora uruganda ukora inkweto umuntu wogosha akora uruganda rwogosha ugakora saro de kwafine yawe ubu ngubu aho bigeze ndakeka rwose nta muntu wasuzugura umwogosha na ukuntu nsa ndasa neza mama y'imana abansuzugura mbayeho neza ufite n'umugore ifite n'umugore n'abana babiri niba tuvugana ashatse imodoka nayo wallahi iteka yagize neza alhamdulillahi rabbil alamin ariko bisaba guhera ku rwego rwo hasi ahubwo ndabona ubunyamakuru tugiye kubureka nuko mesa kuvuga aba basore n'asaba zagaruka teko tugiye kwibuka brown yabanza tukigisha ariko ibintu byose bigira aho biva nyine ibintu byose biragora nk'umuntu ushaka kubitangira yatangira kuri fondasiyo yo hasi ntabwo yahita azamuka agere hejuru bishoboke kuko urumva niyo ugiye mu gisirikare ntabwo uhita uhera kuri kapiteni uhera kuri rukurutu bakakuzamura gake gake ubu tiriki ni rukurutu oya ntayo afite nayo ntaryo afite nayo ntayo afite kuko ntabwo aratangira ariko iyo uhereye hasi ukihangana upfa kuba uzi aho uri kujya uri kuhareba ntabwo uvunwa n'ibintu by'ako kanya ibintu birakunda rwose ubwogoshi muri iyi minsi buraryoshye cyane buraryoshye pe cyane abogoshi bateye imbere ndasuza bofure wanjye ndamukunda cyane cyane bamwita bofure wawe si ubwo bofure wawe ni umukapo wa atari nyine bofure wawe ubwo he
kumukunzi wawe oya no mugabo wa mushiki wanje eh no musa akora kana tsere ukora yakazi na tsere kawe tsatsap kanacho ari ku minota yakugendanye usigaranye ingahe muyango na abantu mutwandikire muyango afite ubutumwa bwanyu ari amuntu kize ducate mucate na Brown mucate na Tricky mucate na MC buryohe mutubwire Brown munamubaza ibyo mushaka Brown ubu ngubu wagira isoni zo kujya kugura gakingirizo nasigira kubera ko mfite umugore Tricky wajya muri botiki ukanyumaza agakingirizo sha byagorana kuko oya ngiye muri gahunda yo kwifata ariko basigaye njye numva bakabaza babaza gute imikino n'iki umutwe eh muri botiki se eh baba baziranye bagati macya kinini cy'umutwe akaga aka agurahisha aragahisha agashyira muri amverope atashyira mu mufuka so nyaye yewe ariko ngiye kugusubiza ngende mu gihe cyo kwifata uri mu gihe cyo kwifata ntabwo nyine yagakingirizo kabisa ubu ngubu uri warifashe alhamdulillah rabbi wenda nagakenera mama mige mama mige yashatse tureba nko umuntu utari hari umukobwa urumva mama mige ratanye mama mige ratanye kugwara ariko ntacyo urakira rata umva nkubwire hari umukobwa udukurikije boyfriend we yaramubwiye ngo aze kumusura azanye agakingirizo agira isoni wamugiriye nawe reba reba ariko reba kurufashira amashini none reba kurafasha umukiriya reba yamuriye kace reba agiye kwica uri gucinja wallahi wagiye gucinja urabona nkaha ngaha ndi kogosha ntabwo nshometse oya nawe nabwo yari acometse ariho y'umuriro niyo mpamvu yangubitishije umuriro iriya ishobora no kuniga umuntu asinziriye agashobora uzi ko wabaga n'inkoko none warazi ko ntayibaga kandi ikindi iriya mashini ntabwo agenewe gucunga ni ukogosha gusa ahubwo yarashwanya gusa aramutemye niki nzakigwese ukinyosha ndakwihiye iki ndakwinjiza nuko nta ruhara ruza mu bwanwa ufite mu ruhara njye mba nazanye uruhara kubera muyambo reba rero ko namukoze neza bro reba mpaka nutwabashinwa bitama Mama akono mucongo umuntu kagibona wajya ngo anafite akantu kumwera akarongo kumwera biranije oh byana by'umuntu arabitunganya iyo waje ukazi haragakoresho nibagiye njya nkoresha akakembe nzembe zashize muri kuri Dubai uko rwembo rukoresha ku muntu ugahita uko ariko bravo ko habaye awadi y'abantu bogosha ukajya umwana wanjye uramwakije sha turishura rero ajyamo ariko tujya ahantu ajyamo abandi bantu ahantu duhurira n'abandi Tricky wanse nkabaza Brown mubaze nari ajyamo n'abandi bantu
kwikubitiro numva ngo wikuyemo nubwoba wagize bwo guhatana nabandi bakwaferi baba wa muniga hari ari uribuka muya uribuka ya cyakiro libanyambuyemo Buriya award itangwa ku bantu bagiye hano bagahangana hakabaho bato nyine ukona ko ari ibintu ibi bintu byacu murogosha bagahitamo akubira ibintu byabayeho ntabwo byateguye neza ntabwo byasaga neza ngiye mashaka gutwara award numva navunikiye none se wamuniga ntago mwemera ndamwemera amusa ntago mwemera ndamwemera amusa na wese okay bwira abakwaferi batanu mu Rwanda uvuga ati aba bahungu bararenze respect abakwaferi mu Rwanda batanu nemera umukwaferi nemera ni umustari cyane wa muniga ni umukwaferi umustari umwana mwiza kandi ni umwana mwiza amuzana inshuti yanjye turakorana nawe ni umustari kandi ni umwana mwiza amza ko namuzi ni uwuhe aratwika byatane bisa ugushaga abantu bose dukorana hariya babegeranye kabisa Okay, nanjye ndasuza abakwaferi b'inshuti yanjye Birgin nanjye niwe wa mbere. Umva nuzane n'ababa sensa shareka ngo. Boyoma Billy. MC. Billy, wariya muri ako Billy hori rumu barayigurishije, niba ari hori rumu ari sare itwaga. Eh, wa ni gihu. Ariko cyamitsi. Hari ndi mu kwaferi. Eric, wawo ku wano igikondo. Ari mu kwaferi umukapo. Ari mu kwaferi umukapo witwa Ramazan. Ndamuzi Ramazan. Ndamuzi mu kwaferi. Papa Riva. Papa Rivardo kwa feri wa mbere mu Rwanda. Bamumvise mwe. Papa Rivardo. Bageze kwa Papa Rivardo. E Karim. Grand kwa feri. Unaga ari umukwa feri. Eh wadanje n'ukuri ku Imana. Ahubwo uwarasuka. Oya kwa Papa Riva rakaze. Papa Riva uri hejuru kwa feri wa mbere mu Rwanda. Urumva ubundi Papa Riva ni ubanza. Bagiye gukundwa bagoshera. Njyamo n'amavuta. Bagiye kumusijyamo n'amavuta. Papa Riva ni ubanza gukicyo Papa Fidia. Kuba kwa feri ba mbere mu Rwanda agatazaho brown amavuta afashe kinyaguru umugabo aya mavuta amavuta uyasiga mutwe mwe mu cyumweru eh akirimo zimwe mu cyumweru yego urabwo nzogera gusa cyupa rigura 2017 iwe ako muya gahita yagura umugabo we ako muri uvikiza cyo gushaka ma ako cyiki ahise agira fushere umva na wundi muntu sonya gukora mutwe umugabo wanjye brown bari umugabo we ninde umugabo ni inshuti yanjye agomba kuzajya aza kugushaka brown ibintu byo kujya kwibarishwa mu mugabo we ninde zibanga oya nahise ngo aravuze ngo bana ko wa mwana nta muntu ntaremerega ana se mani ya muri screen bro no the life life is the god chikura taha we jo karekereza uramu mese mu gahunda su yizi se ba mwanza ahubwo zandoho zigiye kwita zibandikira ati tricking ati tut aso ko bizari ko muyango yari yarega dani mpamvu nanje ntamukunda yari yaranyandishitse wari ubuka cyane umuyango ari gute eh je ako siko ko kari yarakwangishije tricky so umukopi na tricky nibusha ko tricky umurambana gerageza ubinshi tamo ya oya uyo mfite rwose ewa nari safe rwose niba ushaka kurambana tricky kandi ndamugucungira n'ubwo eh gerageza ndabari kabisa ubinshuti na muyango ntabwo yasuhuza n'umuntu n'umwe oya ntabwo yemeye tugura tricky impari nta muntu yemere gusa asa tricky kuna bayabangamiye urukundo nti harusesa muyango nta kintu kimwe yamfasha tricky ari mu basore uwo mucama kwemeje kabisa arabizi ya la nari nkumbuye T-Pain MC buryo ye dis nibwo nyigaruka kubareba kuva tu di Rwanda yarangira ndagusuje brother ndakwemera ni Victor Kakiru sawa Victor hey no mukunzi ku gisozi turabakurikiye cyane umuntu arabikora pe eh brown ni subs ni superstars eh hano mu Rwanda barabizi ngo yamufite ngo aramara na micyumweru cyumweru mukanya birabishana ingameze neza nubwo yajya kuri moto ntago kwafite nubwo yajya he umuntuze akoranyemo ibintu bitatu harabona ujya kugura ama surprise ama surprise byose bigiye bikoranye rero umva nsa nko gufasha urumva ko bro bebe yazikora neza cyane bro kaske ntago ikura mana mavuta ntago kina kura mana mavuta ku bantu batara bagenda kuri moto ntago kwafite abantu mutega moto yitwa brown wakoze agashyamo amavuta ntabwo kwa fifa baramo iminsi itanu ari umusatsi gifite itoto gutya wallahi nanone nayo aminota njye nkunda umukwaferi utanindaho baratambira
Yego. Rata bro. Mbwira. Kugira ngo ube umukwaferi mwiza nuko uba wujuje ibiki. Tubwire ibintu ngenderwaho umukwaferi mwiza agomba kuba afite. Kugira ngo ube umukwaferi mwiza nukuba ubikunze mbere na mbere. Kandi ukiga cyane. Ukagira umuntu ureberaho uvuga ati uyu muntu ibintu akora ndabikunda nangize kuri ubwo byanshimisha. Kandi ntiwikomeze ukavuga ati ngomba kwiga kuko bino bintu nanjye ntago ndabimenye. Ntago ndagira. Bravo. Urabona ko akundi ngo umuntu yogosha akazamo ibiheri ngo wabwiye abana amafuta bashaka gukoresha nibazanye. Mu bwanwa. Imiburu. Imiburu. Icyo gihe rero hari ukuntu umuntu aba yakogosha nabi atagendeye aho ubwanwa bwawe bujya. Urabona ubwanwa bushobora kuba buza hano ngutya. Umuntu akogosha asa nk'uzamura bwa bwanwa busigayemo bumereramo akazi agaheri ariko iyo usokoje n'izigiye kugogosha ukabogosha bujyaho bujya ntago uheri buza n'umwogosha bigiramo uruhare kugira ngo uzane imiburu n'asaro yogosheshamo nanone ku nge nyine muri senyi sasa urabona nk'asaro yacu saro nkoreramo aho nkora ku kazi ntamukira ufite ibihero haba bumva nta nubwo wabyandura ntago imashini yabigutera ariko iyo ugiye hande pyo ngiyo umuntu abire Oya kwaferi wanje undi ndamubaje babava barwaye bihe babava mu ntabire je yari ubukwaferi wanje undi ni wagiye guha shout out ubone inde namwe wagiye wazaye ngo nta Castro ako twize ko atari mu ntabire Castro hari igikondo bakoreje voice note mwayo no voice note mwayo ngo se anayumvisha wapi bro hanyuma rata nje ikintu cy'ambere nkunze n'ukuntu gira vuba ari narimbikomojeho ari umuntu akanakazi kane ari umukwaferi kujyaho cyo cyambere nkunda nukogosha yego nico kintu cyambere kunda ikintu cyambere nkunda kindi nkunda no kuririmba eh cuki ngo indukira bare gutinya nyuma aratutabona kubona eh ukunda kuririmba nda kuririmba izisi cyangwa izimana gospel izimana bagushyiremo aka beat waririmba yes turiki baje berekana turiki mushakira akantu ka beat kipi yawe abereke inyuma kitu na grip ariko ibintu bisaba no kuba ufite umusatsi mwiza bravo babwire oya ntago ari mwiza ni ibintu nakoresha eh oya bravo yafite umusatsi mwiza bravo dufite before urumva before ntago ari mwiza oya MC urabona gahanga ke ntago yafite selfie ngo cyabona ntamfata giye yoga mu maso harehare ewa rekubye ku MC MC wagiye kumwogosha bagatanga album turi bakiri yahira abana bari amafaranga kwogoshesha bravo bino wicari hano noneho agushire agutema akagoma boss turi dufite boss wisi we yitwa Jado ine nshuti yanjye cyane ni umugabo mwiza cyane Jado urimo kuri boss wacu eh ahantu ngeze ari ibintu byinshi yamfashije eh natwari ibintu yadufashije ibaze ko nyitangira nyiforoma yanguriye imashini none nje yanze kungurira godio se wowe godio iki yamfashe nka murumuna we yaramfashe ibintu byose ubwo nyine nawe ubwo nawe nuba murumuna ndashaka no kuvuga ngo aho ngeze yashyize itafari rikomeye kandi ngo aracyarishyiraho ni umuntu mwiza Bosi nani ndashaka godio ngiye gushinga ikipe iki nama jazz shado ubawa nama jazz so tricky ubwo tujye oya mbirije uyu mugabo ashobora kuba azikuririmba tutabizi kandi nagerageza no switch nkatwe ngende ubu bashema kae kare ndirimba muri bashema kae kare ashyiremo beat yabo yambwiye yaba ngiye gukubitamo beat y'amapiano Shemo ngi Dalise oya ari boro utrize ukubitana nje Okay, shira boboro kwanza yo ateguye nta bibi abanza dreamiro. Nase urarapa urahogoza. Ndarimba uhogoza. Ujurimba muri church? Yego ndimba muri church. Wazajanye muyango se kuna azi kujimba karirimbira Imana. Wow. Kandi arimbira Imana. Uzikubona rana muyango no asa neza cyane. Asa neza. Cetse none mumubonye yambaye ijipo. Ateye neza ateye ubwoba. Ndahira. Noneho ibaza ari imbere kugatuta avuga ati haleluya.
Hallelujah. Abantu benshi bafashe. Uwo si we. Oya ni we. None se ko waruka yose. Nasoruka kuri church. None se ubwiye niki yose cyose ndavuga. Ndaga. Ndamu sinyetse se urambiye. Ako nta snap nabonye. Ariko si ibintu byose ni snap. Ibintu byose ni ukwerekana ngo ageze. Okay, turabirebera kuri mukore subscribe none none tuzabirebera. No tuzabirebera. Bitu umuntu ugenda. Ariko ukimwanda gutumiye. Ukimwanda ndagutumiye. No shot otayise. Kibagabaga. Eh hehe. Kurwibutsa. Kurwibutsa neza. Uza ririmba ndahabona turi kare ko nta makuru aramba tumushuba meza cyane ha burusengero hariye kwa Ernest nyine ko ramuzi ndabona ko twaciyeho hariye amamodoka menshi ngagira ngo byahabere icyumweru kibagabaga ako abantu bakwiketeye ko babyibuza ikintu muri kubona plaque mumbwire ni every day ni ewa oya habaye hindu hindu ki kuko muri minsi turashaka abantu basa neza ngo cyaba ramye imana banayihimbaza kuko ntago wabona umuntu usanga ngo hari intama zanyu zazimiye hari intama zazimiye kandi nziza nkawe ndashebuje zigaruka okay intama zose zazimiye mugaruke mugaruke mwegere mugarukire uko nibeze so bra ngo ubibutse imbuga nkoranyambaga duje tuka gushakira kano tugenda dusoza nkoresha Instagram gusa nabo ndakoresha YouTube Instagram nitwa Brown Baba 250 yego habariho nimero yanjye naho nkorera mwangana ikindi nimero yanjye ya telefone wayishaka ngo ni 078 76 91 073 none se kwara hantu haba hagoye kogosha umbe cyakigori cy'igatusubuga n'esubwo uzendo puyikire aragoye kogosha hani nyuma kandi ubumwe eh babo ibarize dupfuye cyaka kandi okay freedom of speech yes kwara hantu rata urumva haba hagoye kogosha kandi nda waxing arikuntu numvishe ngo bira nababaza ariko ako kantu nakunze tutarangiza buriya abantu bafite nyine ya gahunda nkiyo yawe nyine urumva ahantu nyine hari iri kuvuga hari nyine hari iri kuvuga urumva ntago nkawe wa oya je nahagera baba ye wana bush urumva ati forest urumva nkawe reka bakotesha mutya se wahareba oya nase mpaka kwareba nase wabona niyo mpamvu nashakaga kubaza nyine ari kubaza uko byaramunani muri salo urumva mwadufasha iki akoje muri gym oya no si cyaso nje ndashaka isuku wajya wiriya muri miroir uzamure gukira okay ugishya miroir miroir kandi dukeneye natwe kuza muri salo ari umukandara ufatinge eh sibyo gerageza ufatisha mese bagira ni papa we ata bro bira bintu we wabikora man hari abawogoshaho karakaze koko numva kananiye ntabwo ndo muri kugakwepa ordinary isi yose ikeri dufite tushaka gatsumbe ariko ndije ukuntu bogoshe mwembe ako moya bese ariko ni isuku ni isuku bura isuku gatsure mu kwa bro kubera iki se chapa yaraganguje waya mababo buriya baya bikurikira keretse nafite copine cyana tereti n'isoro street abagomba kwitaho noneho iyo kandi ufite n'igikundiro yego noneho rasa neza warabakatiye benshi urumva noneho iyo bigeze urumva kindazi nagushobora kukujya kindazi uda na afishe oya ni bishoboka kabisa muya uramenye stop ita tazasanya ustiye ngo aki ngumva ngo rata mureke tuzamure reka tuzamukare biti na biti amasayati rayira sanga oya turashyira mu mano tuno tudukonye eh uno twagi Hallelujah.
Аллилуйя, дому тиза. Аллилуйя, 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 дому тиза. Wow, thank you so much, bro. Imana nayo ntizapfubusa. Uzashaka kunuja muri studio ukore na karirimbo kawe ka fresh. Akose bwo na. Eh. Ntabwo ugiririmba muri church? Ndaririmba muri church. Ku bradita. Wewe umva ko. Sawa, reka dushimire abantu bose badukurikiye uyu munsi, reka dushimire abantu bakurikiye takeover, hanyuma twisegureho neze muyanga abantu. Oya. Gari cyo kibazo. Twabuze umwanya. Chakoze da. Ari kumve kejo. No, ukuntu mbona wakanibanza uzankaranga nta bitungo nta birungo uzanye. Uzashya kabiri nk'amakara. Mana ya. Ufata utuboko n'utuguru gusto. Ukabari ko gashegeza. Ntabwo kabiri. Okay, go ni nejo inshallah. Takwa gata. Tomorrow. Okay. Mwakoze kubana natwe itekova tuyicumbi cyangaha abadukurikiye abatwandikiye message izo tutasomye ngo tuba twazisuzuguye ahubwo ziba ari nyinshi kandi na turabizi urukundo mudukunda natwe tubafite ku mutima. Imana ibahe umugisha. Yakoze cyane Brown, yakoze cyane Benita kuva muri Star Times, yakoze cyane DJ Trick Remix ndetse na Miss Moyaji. Mwakoze namwe kudukurikira equipe technique yose. Mwakoze mukomeze muryerwe n'ibiganiro Isibo TV yaguteguriye mu kanya gato ni catch. Abantu bakunda catch ni mucikwe. See you tomorrow. Take over na kagaruka.